Njye ndi imbwa. Iyo nirebye mbona ndi imbwa. Mu bikorwa byanjye ndi imbwa njyewe, kuko Umunyarwanda arabihimye, aravuga ngo umugabo ararya imbwa zikishyura. Ariko nta kantu urimo wumva, umugabo ararya imbwa zikishyura. Ariko se nyine nimba wowe uzajya, wowe w'umugabo uzagenda ujye kurya, njyewe mbwa nzishyura. Niko bimeze. Jya muri comment nawe umbwire: ese wowe iyo wirebye ubona uri umugabo, ubona uri imbwa, ubona uri iki? Muri ibi bibiri hitamo kimwe. Rwumva, umbwire nimba uri umugabo cyangwa se uri imbwa. Twamaze kubona agaciro k'imbwa, kuko baravuga ngo umugabo ararya imbwa zikishyura. Ubwo se nimba umugabo atashobora kwiyishyurira ibyo yariye, imbwa akaba arizo ziza kwishyura, ubwo urumva nyine, urumva igikomeye ari igiki? Ni imbwa da, kuko imbwa zishyuye. Wagiye urarya, njye mbwa ndaza ndakwishyurira. Niyo mpamvu buriya njye ndi imbwa. Niyo mpamvu iyo nirebye nawe mbona ndi imbwa nyine, urukumva? Kuko ejo bundi hashize mperutse kujyana chérie wanjye, urukumva, turagenda turicara muri resitora turarya, urukumva, njye ndishyura, urukumva. We ni umugabo, ubwo nyine we yari ari kwita umugabo, njye mbwa ndishyura nyine, ubwo naramwishyuriye. Urumva se atari igikomeye? Nawe nimba uri imbwa, ugende muri comment ubinyandikire, ubivuge, cyangwa se nimba uri umugabo nabwo ubihitemo. Ariko njyewe nihitiyemo kuba imbwa da. Ikindi impamvu mbihamya nanjye, papa ni umuntu ukomeye, arakomeye, ni perezida w'abajyakaribu. Nyine bariya murabazi. Ukumva se atari umuntu ukomeye? Noneho abo baturage nyine ayobora baherutse kugenda, noneho baragenda bajya mu kabari k'abandi, umve, baragenda baranywa, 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 umve, noneho bagiye kubishyuza babura ibintu bishyura. Nibwo guhamagara papa nyine, kubera ko ari perezida nyine, ari nabo bayoboye nyine, aba ari we bahamagara nyine, babereke nyine ibintu bakoze. Ariko mujye mwibuka kunywa less, pana kugotomera nk'abakongomera imihorobyo, pana guhorobya. Noneho arabaha, baramuhamagara, baramubwira ati: "Reba abantu bawe, dore ibintu bakoze." Nyine nta kindi, papa nyine nka perezida nta kindi yakoze, yahise ko nyine abishyurira. Noneho bagenda bavuga ati: "Umugabo ararya imbwa zikishyura." Ubwo nyine ngo na papa nawe ni imbwa, kuko nyine yarabishyuriye. Ariko se ukumva atakomeye? Ubwo rero nawe rero uvuga ibyo ushinzwe. Se ubwo wowe wahitamo kuba umugabo cyangwa wahitamo kuba imbwa? Gusa njyewe nakweretse uruhande rwiza. Uruhande rwiza ni imbwa. Ariko Abanyarwanda koko, ariko nta Munyarwanda wamunyereka nkamugurira. Umuntu wagiye akavuga ngo umugabo ararya imbwa zikishyura, ngo umugabo ararya imbwa zikishyura sha, uriya muntu nagakwiye kumuhorobya. Ese ubu namuhorobya cya Mützig, cya Turbo? Oya, oya sha, namukubita nzoga ejo, namukubita nzoga ejo nk'eshanu, akazinywa akasinda yakishima. Bajya bavuga ngo tunywe less, munywe less nyine. Mwebwe mujye munywa less. Njye se ko nta nzoga nywa, nta niyo nakozwa mu nda yanjye? Reka bazakora we bro. Noneho rero ciao ciao, kurikira ibi biganiro kuko harimo amasomo menshi. Nk'ubu ngubu tubonyemo isomo ko umuntu agomba guhitamo ko ari imbwa, ariko ni ku mahitamo yanjye. Ni ku mahitamo yanjye. Wasanga ubwo wowe wahisemo kuba umugabo cyangwa se imbwa, ntabwo mbizi. Ariko imbwa upfa kuba udafite umurizo. Ariko si udafite umurizo uba uri imbwa. Ariko sha imbwa se, ariko imbwa mwayigoreweho. Ikintu cyose ngo uri imbwa, aho washaka gutuka umuntu ngo uri imbwa. Njyewe noneho nshaka abantu batanu banuka ngo ndi imbwa. Si ukunzamurira power se? Wowe ntukaga ndi imbwa. Nubake izina yose. Bikore nubake izina. Ariko shawe, njye ndi imbwa. Ntawe se wowe uri umugabo nyine? Ubwo se wowe uri kureba video aha, wowe uri umugabo da? Ngaho kurikirane ibi biganiro byanjye. Nkurikirane, nsharinge, ntiwibagirwe no gukanda kuri ka kajogera hajya bakita ngo sabure sara subscribe. Mugenzi wanjye arampuguye ta, ngo ni subscribe. Bamwita B, niba ari B the Great. Hajya ngo bakwita ngo ikisha byivugire. Ariko ntabwo ari ngombwa ngo tugushyire ku iki kiganiro, wanamugani wasanga waba uri kuntwikira, ugira ngo unzamurire konti yanjye. Nanjye sigaye mfite agacano, basigaye bakita ngo Jaja mu bandi Comedy da. Ngo ni Jaja mu bandi Comedy. Noneho rero ntibagirwe gukanda ngo kuri ka kantu bambwiye ngo kitwa subscribe. Ejo bundi noneho rero tugiye kuzasura uwo bita Rocky Kimomo. Kimomo, Rocky Kimomo, buriya turaturanye. Aherutse kudusura ino muri Amerika. Ntabwo muherutse kubyumva navuga ko agiye ngo gukora ngo amafilime, ngo harimo n'ibyamamare. Muri ibyo byamamare ndimo. Ubwo Rocky ubwo yanyibayuba njyewe, sha nagaye kugikoresha mu bantu. Noneho rero muzajya mwanambona n'isura yanjye yose. Muzajya mwambona muri iyo filime Rocky agiye gusohora nyine. Hazajyamo ibyamamare ngo ba Giseri, ngo bande bose, ngo bazazamo da, bazazamo na mwanafunzi azaza muraka. Ariko sha nanjye kugutuka, ariko ihangane mwana, uriya ni umunywanyi wanjye. Ni umunywanyi wanjye. Rero ntiwibagirwe wowe muntu uri kumva ino video, unayireba, unayiruzinga. Ngenda ruzinga se cyangwa ndagaininga? Buriya wowe uraruzinga cyangwa uragaininga? Ya, ntabwo mbizi. Ya, ngaho rero nibagirwe gukanda ku kazogera kavuze nushaka, kandi no kuri ka kantu kameze nk'agakumi ngo bakita like da, like, vugurura inzogera. Ase njyewe nzapfa ndi umukene, ntashaka no kwiyishyurira amashuri mwana. Wowe kanda mfungura agasubscribe niyishyurira amashuri. Ewe, ubu ndi papa nka ni mama. Ndi papa nka ni mama. Mu kindi kiganiro noneho rero nshaka kuzababwira ukuntu ni papa nka ni mama. Njye navutse ni papa nka ni mama. Guhera muri senior one ndiyishyurira nyine tu nyine, uretse ko nyine n'inkunga nyine zindi. Namwe muntera inkunga, namwe mujye mu banyamubare. Imana izabahemba, izabahemba da, izabahemba. Ariko sha reka gira neza wigendere, kuko nanjye nshobora kuba nagufasha ko yego nanjye nubwo ndi umukene, nanjye hari abo mfashaho gake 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 gake. Wenda nyine umuntu ashobora kuvuga ngo akeneye nk'inkunga y'1000 nyine, nkahita kumuhamo 20, pana 20,000 zo nabikurahe? Wowe mfata 100 nkajya kurivunjisha kugira ngo mbone, ariko nkunde ngufashe, ukumva nanjye mbone iyo nkunga. Ngaho noneho rero nimba wowe uri kunseka ngo ntanga 20, ngaho noneho 5, jya muri comment unyohereze amafaranga 5, urabonamo na nimero zanjye, wohereze 5 yonyine, amafaranga 5. Ntabwo nanjye ntanga 20, ngaho wowe unyohereze 5 nyine. Imbwa zirajya, imbwa zikishyura. Aya da, imbwa zirajya, aya nari mbicuritse. Umugabo ararya, imbwa zikishyura. Rero nawe nyine nurya ukishyurirwa uzamenye kuribwa. Noneho rero aya ndabicuritse, ahubwo ndi kuvuga ngo nugenda ukarya ukishyurirwa uzamenye ko uri umugabo. Noneho rero wowe niwishyurira abandi ubwo uzaba uri imbwa nyine. Noneho si byo nyine. Sawa, ciao ciao. Ariko sha nakuze kuvuga ngo mukande ngo subscribe, nibagiwe ngo mukande no ku gatima. Kanda no ku gatima mwana wanjye. Reka muri abana banjye, muri abahungu banjye, muri bashiki banjye, nta na sister ngira mwana. Andi papa nka ni mama, icyo bita kwipapa ni mama, kwicecuka ni ceca, kwicecuka ni ceca, kwipapa ni mama ya. Ciao ciao.